Pepu pepu. Rero jya bamusiga uyu mwana wifuje ko tumwereka umuntu umwangiza kugira ngo niba ngombwa tumuhe n'igihano. Ejya ajya. Usajya abakozi ukuntu Ongera ucemo inshuro gatatu. Ubonye iki? Mana we! Ndapfuye! Ndabona ari stress yose. Ngwino urebe. Wangi. Usajya abakozi ukuntu. Mu mbaraga dukoresha twe tuvura, twereka umuntu nyiri ikibazo. Keretse nawe ari wowe waje urwaye twamukwereka, ari wowe nawe waje urwaye twamukwereka. Ni muganga Omusuma. Ni muganga Musika. Azajya arahinga iyo mirima, kandi nawe ntuzajya umenya igihe ayihingiye, aba arayihinga nijoro. Uranyumva neza? Urakoze cyane, mubyeyi. None ubwo wifuza ari igihano wifuza ko twamuha? Igihano nifuza ni uko mwamunyicira. Inshuti za Afrimax TV, kabasuze kandi nizere ko mumeze neza mu byo murimo byose. Muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur. Ni ka kazi kenshi kandi gakomeye dufite umwaka dukomeje gukora. Nk'uko rero mubibona, aka kanya turi mu majyepfo y'u Rwanda, mu karere ka Muhanga. Uyu munsi rero tugiye kureba nde? Ni umuvuzi gakondo, akaba ari umuvuzi tumaze igihe twumva ndetse twumva ibintu byinshi akora bitandukanye. Benshi bamwita umuntu ukora ibintu bihambaye cyane, ngo birimo ndetse no kwivugana abantu. Ni ibyo rero byatumye uyu munsi tuvuga tuti reka tuze kumureba, niba ari umuvuzi gakondo, niba ari umurozi. Ibyo ngibyo byo dushaka kumenya uyu munsi, tumenye ese ubundi uyu nguyu bamwita Omusika. Nari naryibagiwe, bakunze kumwita Omusika. Rero tugiye kureba aka kanya hano mu karere ka Muhanga, tumenye ibyo akora, bikora gute. Bavuga ko yica abantu, ese araroga, avura ate? Ubwo buvuzi gakondo akora bwica abantu ni buvuzi ki? Reka tugereyo turebe, byose turaza kubimenya. Mwiriwe, mwiriwe neza. Muraho, muraho. Hano niho kwa Umusika? Yego. Amakuru yanjye ni meza, ariko ni meza ku bw'ubuzima. Naje hano, naje nzanye umurwayi hano kubera ko arwaye. Uri kumubona hariya haryamye, ababara mu nda, inda yarabyimbye ku buryo mbese Muganga yabonetse. aba Ndinda gato. inda yigiye imbere, ameze nk'utwite kandi nta mwana urimo. Ubwo no kuribwa akarara aribwa, akirirwa aribwa. Mwaramufuje n'ubundi biranga? No kwa muganga twagiye biranga. Nta kintu bamumariye? Ntacyo bamumariye. Mukeka ko arwaye iki ubwo? Turi gutekereza ko hari abanzi bamugiriye nabi. Sawa, urakoze cyane, kanjye kureba muganga. Urakoze. Nyuma y'akanya dutegereje, muganga yemeye ko tuvugana, nubwo aduhaye umwanya muto. Reka tugerageze kuganira nawe, turebe ko hari ibyo yadutangariza ku byo twaje kumubaza uyu munsi. Pepu pepu. Karibu, ni karibu. Yego, ni twebwe twari tuje kubareba. Kuganira nawe muganga. Abantu bazakura bakire ngo niba bafite no bafite uburenganzira. Yajya musiga. Yajya musiga mu kubageza hano kubaha uburenganzira. Yajya. Baha uburenganzira. Murabemereye. Reka tube karibu no murakoze databuja. Mwakoze uburenganzira mukatubwira ibibazo byanyu. Turicara. Nshuti za Afrimax TV, nk'uko mubibona twamaze kugera kwa wa Umuganga cyangwa se umuvuzi gakondo nk'uko natangiye mbibabwira, akaba yemeye ko tuganira, nubwo yaduhaye umwanya muto, reka tugerageze turebe ko twawukoresha neza. Nk'uko rero nabitangiye mbibabwira, si ubwa mbere mutubonye tujya gusura abavuzi gakondo. Icyo tuba tugamije nta kindi, ni ukugira ngo tumenye ubundi ubuvuzi gakondo bukorwa gute, bukorwa na bande, babukora gute, bakoresha iki. Izi mbaraga tugenda twumva rimwe na rimwe zikoreshwa muri ubu buvuzi gakondo zo zimeze gute, zituruka he, ese zikoreshwa gute, ese zikoreshwa neza cyangwa zikoreshwa nabi? Nibyo rero tugiye kugarukaho muri aka kanya. Mwiriwe neza muganga nanone? Mwiriwe. Amakuru? Amakuru ni meza. Murakomeye? Turakomeye, nta kibazo. Ni muganga Omusuma? Ni muganga Omusika. Omusika ni izina ry'irigande mu Kinyankore. Busika ni uvuga uwarazwe. Dukora twe ni umurage, ntabwo ari impano. Umurage n'impano biratandukanye. Twe dukora ibyo twarazwe n'abakurambere, abasokuruza bacu n'ibyo baturaze. Yego. Omusika ni ikihe kiri mu bwo? Umusika ni rugandi, ariko mu Kinyankore bavuga umusika, no mu Kiganda bavuga umusika. Uwarazwe. Warazwe. Kuki iryo zina ryaje mu Kigande kandi uri Umunyarwanda? Njyewe ubundi papa wanjye ni Umugande, mama ni Umunyarwandakazi. Ubundi twari dutuye, nubwo nkorera hano i Muhanga, mvuka ahantu bita mu majyaruguru, aho bita i Butaro, bita mu Bagirwa, iwabo y'igicumbi cy'Imana y'u Rwanda. Sinzi nimba waba uhazi. Ndahazi cyane. Urahazi, mu Ndorwa. Niho icumbi cy'Imana y'u Rwanda. Niho papa rero yaje na mama kubera imbaraga nabo bari bafite. Ubwo niyo mpamvu byabaye gutyo, baza rero kumbyara, ariko nabo nyine hari ibyo bari basigiwe, nanjye baza kundaga ubu buvuzi. Omusika bivuze warazwe, bivuze ko warazwe. Omusika warihawe nande? Ngero busika narihawe n'abakurambere. Ni uwarazwe, ko nanjye ubu ibi nimbisiga nzabiraga abandi, yuko indagano ntizijya zisaza. Indagano ntabwo ari nk'impano, nabigusobanuriye, kuko umurage iyo utambutse ukagenda usigira abandi. Umurage wo ntusaza. Umusaza ni umurage, ntabwo ari nk'impano. Hanyuma wararazwe, uragwa iki? Ni iki wasigiwe? Umurage wahawe n'ubuhe? Njyewe umurage nahawe ni ubuvuzi. Ngenda umupfumu, ngenda umuvuzi gakondo, mvura uburyo bwose bitandukanye, ariko nkoresha imbaraga zitandukanye nazo mbaraga nasigiwe n'abakurambere, nibo basogokuruza, hari imbaraga nkoresha. Nuko wenda n'ubundi musanzwe nari umuntu ngiye kwakira, ariko nabanje kubaza abakuru. Niyo mpamvu mwabonye mwinjiye nkabanza nkabaza abakuru, kuko hari abo tubanza kubaza, abakuru badukuriye, basogokuruza, tukabaza n'ibyo tugiye gukora, bakaduha imbaraga tukabikora, twamara kubikora tugakemura ibibazo by'abantu baba bafite. Hanyuma hano ndahabona ibikoresho byinshi bitandukanye. Ibi byose nibyo ukoresha uvura? Ibi byose nibyo nkoresha mvura. Ibi nabyo urabona ko ari ibikoresho binasigiwe n'abakurambere. Ibikoresho urabona ni ibya kera, nta bijya bisaza. Ubu n'undi uzabisigara nawe azasigara abikoresha. Wenda kamere kuri bino bituri imbere. Ushaka kumenya uko tubikoresha? Ni ibiki mbere na mbere? Ibikoresho nibyo twasigiwe n'abakurambere. Mbere y'uko tunagusobanurira, ntabwo tutari gusobanurira tutabanje kubaza abakuru. Turabanje tukabaza abakuru, kuko ibi hano twaka uburenganzira abaturaze, nibo twaka uburenganzira. Mbere y'uko wenda usobanuza kuri ibyo wari ubajije, tukabanza tukabaza abakuru. Tubabaze? Nta kibazo. Nta kibazo. Reka banze ngereke icumu ryanjye, ubundi tubaze abakuru, turebe ko bemera kugusobanurira. Jya musika, umwuzukuru wawe ashaka kumenya ni ibikoresho dukoresha uko bikora. Jya umwuzukuru waje atugana, adusuye, ngo baje baturutse ahantu kure cyane, ngo basobanurirwe uburyo dukora. Ntukanga abuzukuru, jya ntugire ubwoba. Izi ni imbaraga z'abakuru. Basajya abakozi bakora udakwe. Wanjye? Basajya abakozi bakora udakwe. Ubwo ntabwo wabyumva, ndagusobanurira. Kuko twe dufite uburyo tuvugana. Ibikoresho, iri ni ihembe dukoresha, iri naryo ni ihembe dukoresha. Ibikoresho bindi bitandukanye, keretse ngiye, urabona ni byinshi cyane, keretse ngiye gusobanura buri kimwe cyose uko dukoresha. Iki ni igicumbi cy'ababyeyi, iki ni igicumbi cy'ababyeyi cy'amahembe yacu dukoresha. Urabona ko dufite amahembe arindwi, dufite imbaraga z'amahembe arindwi. Ibi ni ibicumbi byaho, aha niho, kuko amahembe yacu afite imbaraga, ari imbaraga zidasanzwe. Ushobora kureba iki gicumbi, urabona buri hembe rifite aho ricumbitse nuko rikoreshwa. Turikoresha rero, ubwo musobanuriye uburyo tubikoresha mu gihe tuvura. Hanyuma aya ni amahembe wayavugisha? Hari aho nigeze kujya bararivugisha. None ubundi ugira ngo zira batuvuganye n'abakurambere, ugira ngo sibo tuvugishije? Ariko nabishaka nabwo twabavugisha kugira ngo urebe ukuntu imbaraga zacu zikora, tubibakorere. Jya musika buzukurira ngo ushaka kumenya uburyo tuvugana. Jya ariko nibajya baza ntukajya mugira ubwoba. Ubwo ari kuvugira? Ubu ni imbaraga z'amahembe zizira mu muyaga, ziza ku buryo bukomeye cyane kandi zifite imbaraga zidasanzwe utabona. Wenda wumva hano hatigita kugira ngo hari ibindi. Nanjye uvuga ngo uri muri plafond, ariko nta yindi kuvuga. Nta plafond, inzu nta plafond ifite. Wareba neza. Ubwo ni mu muyaga cyangwa? Yazira mu muyaga, ni uguhamagara akazira mu muyaga. Niyo mpamvu no kwivuza, iyo uje kwivuza hano iwacu, bitewe n'ikibazo ufite, tugusuzuma dukoresheje ari ihembe dufite ryitwa bwangu, niyo dutuma mu gusuzuma. Iryo hembe mu minota 2, niyo waba uri muri Amerika, niyo waba uri muri Australia, kugusuzuma ni iminota 0. Utubwira ikibazo cyawe, tugahita tugusuzuma dukoresheje izo mbaraga zacu twasigiwe n'abakurambere. Aho waba uri hose rero turakuvura. Byitwa bwangu? Nk'ibyo bya bwangu. Ushaka kumenya ibintu byinshi cyane, ushaka kumenya ibintu byinshi byose tugusobanurire. Ubwo mu kanya ntiwari kumbaza ngo biriya byo bikora bite? Eh? Niba bishoboka. Kubera ko dufite umwanya muto hano, umuntu tuba tugiye kwakira, ubwo nimwareka tukazabipanga ku buryo tubasobanurira buri kimwe cyose kiri hano. Nta kibazo. Hanyuma batubwiye ko ufite amahembe arindwi, buri hembe rifite umwihariko waryo. Buri hembe rifite umwihariko waryo. Nk'ubu wenda mu kanya, niba ngombwa, muramutse mukiri hano, twavura umuntu muri hano, mukareba wenda tumusuzuma, mukareba uburyo tuvura muramutse muhari. Ubwo buri hembe ritandukanye n'irindi? Buri hembe ritandukanye n'irindi kandi rifite icyo rikora. Niryo rya bwangu turituma gusuzuma. Ubwo no gusuzuma iminota ingahe riba rigeze hano. Nimba ari umuntu, tuvuge nk'umuntu uri muri Amerika cyangwa se uri muri Australia, wenda akaba afite ikibazo runaka, we si ngombwa yuko aza hano ku gicumbi. Hano ni ku gicumbi, hano ubona uri ni ku gicumbi cy'ababyeyi. Ubwo biba ngombwa, ntabwo byaba ngombwa ko aza hano. Aho yaba ari hose turamubwira niba afite n'ifoto. Uzi ko hari igihe umuntu wenda ushobora nko kumurwa akoresha ifoto, tukamubwira tukatuhereza ifoto, zimwe tukamuvana ku gicumbi, azaba tukaza hano. Okay. Hanyuma ubundi umaze igihe kingana ute ukora ubu buvuzi? Ubuvuzi mazemo igihe kirekire, kuko nabanje kwiga, narangije segonderi muri 2008, ubwo mpita ntangira ubuvuzi kuva 2008, ubwo nabigize umwuga. Ubundi nabivuraga ku buryo buciriritse bitewe n'amashuri, ariko kuva 2008 ho nabikoze by'umwuga. Ni ryari watangiye kumva ko ufite imbaraga cyangwa warazwe ibintu bidasanzwe? Natangiye kubyumva mbese ngitangira 2008, mbyinjiramo neza, aribwo nyine nagiye ku gicumbi, aribwo nyine n'ibikoresho babimpa, kuko ntabwo nari nabari ku ishuri ngo n'ibikoresho babimpe. Ibikoresho ni ibintu bihenze. Nibwo rero natangiye 2008 kugeza iyi saha. Ninde wabiguhaye ibi bikoresho? Ibikoresho nakubwiye ko ari abakurambere babidusigiye. Ni iby'umuryango. Ninde nyine wari warabisigaranye wabiguhaye? Iyo ni sogokuru. Sogokuru wawe. Ubwo uri mu kibindi cya sogokuru wawe? Iyi ni ikintu cya sogokuru wanjye. Nta kintu kidasanzwe wenda yakubwiye ugomba kwitondera, kwitwararika? Ikintu kidasanzwe yambwiye ni uguhemuka cyangwa se kugira ibyo nangiza cyane ku murage, kuko umurage, iyo uhemutse mu murage uba wangije. Ugomba gukora ibintu ku mbaraga wahawe, ukazikoresha kandi mu buryo wazihawe. Hanyuma hari nk'uko natangiye mbivuga, tuba twibaza izi mbaraga mukoresha zituruka he, ziva he, zingana gute? Izi mbaraga, nk'uko natangiye mbikubwira nanjye, izi mbaraga nk'ubu wenda ntabwo uzi sokuruza wawe uburyo yakoraga, nta nubwo ushobora kuba utanamuzi, ariko nimba ari umuntu agiye asize, byanze bikunze wawumenya. Hari umuntu agiye yasize mu muryango wanyu, wawumenya. Nimba ari wowe yawuhaye, wabimenya. Nk'uko nanjye ntabwo mvuka njyenyine, harimo abatawukoresha, ntabwo ariko bose bavura. Ubwo twari tuzanye umurwayi, ariko abo twazanye nabo banze ko binjira muri ibi byuma byanyu. Mumanze mubizimye, tuzane umurwayi. Izimya, nta kibazo. Ubu noneho hagiye gukurikiraho iki? Hagiye kugeraho kuvura umurwayi nk'uko mwabisabye, kugira ngo tumuvure mureba. Ariko mbere ko tumuvura, turabanza tubaza abakuru. Kugira ngo dusuzume tumve n'uburwayi umurwayi afite. Yajya musika. Wajya musika. Umwana wawe yaje afite uburwayi bukomeye cyane. Wazengurutse ahantu henshi hatandukanye. Ntimwikanga, ariko igihe mpamagaye abakuru ntimukajya mwikanga. Turatubwira ngo turebe uburwayi arwaye. Jajya mwatubwira uburyo umwana wawe arwaye. Wangi? Murakoze ba databuja. Mushaka amazi ari mu ibase. Bakubwiye ngo iki? Bakubwiye indwara arwaye? Ntabwo ugiye kumusuzuma n'uburyo ugiye kumuvura. Ariko ntabwo wabyumva kubera ko utarazwe. Rurimi ni uruhe? Kubera ntabwo warazwe. Umusika. Abakurambere bakubwiye gute? Abakurambere bavuze ko umurwayi wacu tugiye kumuvura ni amarozi, baramuroze. Ahubwo twagira ngo mudufashe tubanze tumuvure kugira ngo nabo babone umwanya wo gutaha. Nta kibazo. Mama wakigira hino uzanye uwo murwayi? Iyi namuzanye. Ubundi umurwayi wawe urwaye abumariye kingana iki? Amumaranye amezi 6. Amezi 6. Nta handi mwagiye kwivuza se? Kwa muganga twagiyeyo n'ahandi twarahagiye hatari nk'aha ngaha mu banyamasengesho. Ariko byabuze wayo. None se karamaroza umuntu umuroga mukwereke? Wamunyeretse. Cyako mukwereka? Ni mukwereka uramuha n'igihano? Icyo ushaka kumuhanaza. Umuretse nkamuvura utamuhannye byagutwara iki? None ko yazongera akamugirira nabi. Tunamutsirika. Turamuvura ariko n'umuroga tunamutsirike kurya atazongera kurogwa. None se yazagira n'abandi nabi. Katabazo dukora ibyo ngibyo bene turabivugana. Ya mazi mwayazanye? Twayazanye. Geza hino yobase. Gurutse umurwayi wawe mukecuru. Yamagurutse neza witonze. Suri mwamuzanye mute ko mbona ananiwe cyane. Mva mama. Aya mazi urayareba? Wowe muri aya mazi tugiye kubaza abakurambere bahita bakwereka umuntu ukwangiza. Reka tubaze abakurambere. Rero jya musiga. Uyu mwana wifuje ko tumwereka umuntu umwangiza kugira ngo niba ngombwa tumuhe n'igihano. Jajya. Wangi? Murakoze databuja. Mama, igira hino urebe muri aya mazi. Namugire hino. Urabonamo iki? Nta kintu mbonamo. Nta kintu urebamo? Ongera urebe neza. Nta kintu kirimo rwose. Nta kintu kirimo. Ntacyo ureba? Yonciramo. Ongera uciremo. Bimaze guciramo kabiri. Ongera uciremo inshuro 3. Ubonye iki? Mama we! Mama, ni specials. Ngwino urebe. Ngwino urebe ni specials we, ngwino urebe. Yo ariko man nta wamukekaga ni ukuri. Specials wamuhaye iki nawe wangize utyo koko? Ko njye nta kintu ndi kubona. Niba nta kintu ureba? Ubundi mu mbaraga dukoresha twe tuvura. Twereka umuntu nyiri ikibazo. Keretse nawe ari we waje urwaye twamukwereka. Ari we nawe waje urwaye twamukwereka. Ari we waje urwaye. Kuko uyu nguyu imiti niwe igenewe, niyo umuntu tumweretse niwe wamwangije. None se mama kutangaye uyu muntu ubonye muzi? Ndeka ndamuzi rwose n'umugore duturanye ndamuzi. Ndamuzi sinakeka ko yawankorera ibintu nk'ibi ngibi. Uramuzi? Ndamuzi. None ubwo wifuza ari igihano ko twamuha? Igihano nifuza ni uko mwamunyicira. Ushaka ko tumwica? Munyicire rwose. Kubera ushaka ko tumwica se? Unyicire kuko nanjye nicyo yashatse, nicyo yanyifurije. None tubikora uratanga ikiru cy'abakurambere? Nimwe muri bukinshi ikiru natanga. None se mama, ubundi mwazanye umurwayi, ubundi tumara kumuvura mwahita mutaha nonaha cyangwa Ari bukire twatamuka duha imiti. Niko muri kwifuza igihano se? Mwari ko kwifuza igihano, tugitange nta kibazo? Mugitange nta kibazo. Mama, urumva umeze ute? Njyewe nafashwe n'uburwayi, mfatwa mbyimba inda. Murabona uko inda yanjye ingana, kandi si ugutwita. Bimaranye amezi 6, ntaho ntivuje, ntaho ntageze, ariko hose byaranze. Hanyuma uribwa ute, ubabara gute? Biba biri kundya nk'umuntu uri ku nda, bikandira mu mugongo no mu nda hose, nkabura amahoro. Hanyuma njye mbonye utangara cyane. Uriya muntu ubonye ni muntu ki? Uriya muntu mbonye ndamuzi, ni umuturanyi wanjye. Twagiriranye ibibazo kenshi, dupfa ibintu by'amasambu, bakadukiza bikongera bikanga, agashaka rero nubwo niba ashatse kungira nabi ngo amasambu ayegukane. Ubwo twagiye no mu nkiko, ntaho tutageze, mbese dupfa amasambu. Wari ubizi ko warozwe? Iyi nari mbizi. None se kureba uko inda ingana uku nkaba ntatwite, urumva byaba ari ibiki atari amarozi? Ko nageze no kwa muganga hose mu kizungu, byose byanze. Hanyuma ubu ngubu wari uzi ko ari uyu nguyu wenda ubonye? Uwo mbonye aho ngaho mu mazi banyeretse, iyi ndamubonye, ndamumenya, ariko ntabwo nari nzi ko ari we wangiriye ibi ngibi. Ahubwo birantangaje cyane, niyo mpamvu mubonye ntangara, kuko yari umuntu wanjye wa hafi, ntabwo nari nzi ko yankorera ibintu nk'ibi. Hanyuma muga, ubu se arakize? Oya, ubu turamuha imiti, niturangiza tumuhe n'imiti kutazongera kurogwa. Icyo bita gutsirika. Gutsirika uzi ibyo ari byo? Ndabyumva. Kugira ngo atazagira n'umuntu wongera kumwangiza. Turamuha imiti yazajya yisiga n'iyo azajyamo. Ntabwo atakira none, ariko azakira. Kuki uhisemo kumuha igihano nka kiriya mu musabiye? Igihano mpisemo kumuha rwose, uyu muryango waba watugenzeho kuva kera, kuko na nyogokuru wanjye ajya gupfa yapfuye gutya ari n'umukecuru, apfa afite inda ubona ari imvutsi. Urumva nta mahoro bigeze batwifuriza, niyo mpamvu nanjye musabiye icyo gihano namusabiye. Ese mama, kiriya gihano mwahisemo cyo kwica uriya muntu mubonye, waba igitekerezo ahubwo nkamukura mu mubiri, noneho njye nkamuha igihano cyo kujya ajya guhinga iyo mirima yanyu, akarayihinga nijoro, icyo gihano ntabwo mwacyemera? Akayihungo twapfaga. Yego, umurima mwiga mupfa buri gihe, nimba ari cyo mupfa. Ye, nabyo birashoboka rwose, ukimuduhere ajya ahora arawuhinga. Arawuhinga nijoro. Ajya arawuhinga rwose. Hari igihano kiruta icyo? Icyo nacyo cyaba ari igihano, nabwo waba utugiriye neza rwose, waba utugiriye neza pe. Noneho rero kandi mubahera igihano, sibyo? Kimuduhere. Reba muri aya mazi, wa muntu uri kumubona? Ndi kumureba. Uri kumureba? Ndi kumureba. Noneho ugiye guhita umuha cya gihano rero. Kimuhe rwose, kimuhe. Ubu nturi kubona bimukoreye. Ubu nugera mu rugo tuzahita tubona ibimenyetso, azajya arahinga iyo mirima, kandi nawe ntuzajya umenya igihe ayihingiye, aba arayihinga nijoro. Uranyumva neza? Urakoze cyane mubyeyi. Hanyuma ubu ngubu uriya muntu bavuze arapfuye, birarangiye? Mbere muntu ntabwo apfuye, ahubwo urangiye yewe ndamuha umuti arajyana agashyira muri wa murima, kuko umuntu wapfuye ntabwo ashobora guhinga wa umurima, kuko namubwiye ko azajya ahinga umurima we nijoro. Uriya byanze kuza umuti ndamuha, we aragenda awushyire mu murima, numuhe n'umuti wo gutsirika ku buryo batazongera kumwangiza, batazongera no kumuroga, noneho azisiga kugira ngo iriya nda izagende. Ibi byonyine gusa? Ibi byonyine. Hanyuma azakira mu gihe kingana gute? Nyuma y'icyumweru azaba yakize. Kimwe. N'icyumweru ni kinini, kuko iriya ndwara imara igihe kirekire. Urabona inda irandi ukuntu yari yarabyimbye, urabona ko byari ibintu bikomeye cyane, kandi nawe bikwibwire ko yanyuze ahantu henshi hatandukanye. Urumva rero umuti ndamuha wo gusiga kugira ngo irandi izasubire ku murongo. Hari n'undi ndamuha aranywa. Hanyuma urakoze cyane. Reka rero noneho wenda tugane no ku musozi w'iki kiganiro. Ni icyo wabwira abadukurikiye? Icyo nabwira abadukurikiye ni uko imbaraga tuzifite kandi turashoboye kandi tukavura, kandi ntagomba kuba kuza hano ku Gicumbi ngo mvura hano ku Gicumbi. Niyo waba uri mu bihugu bitandukanye ku isi hose turahakorera. Icya mbere ni ukuba tugera ku Gicumbi ukatubwira ikibazo ufite. Niyo waba uri muri Amerika cyangwa se uri mu Bwongereza, twakuvura. Icya mbere ni uko. Nimero yanjye irahari, iri kuri telefone, mba ndi ku murongo, kandi tuvura indwara zitandukanye. Hanyuma wararazwe, uragwa n'ababyeyi bawe cyangwa abakurambere bawe. Imbaraga bo bakuraze cyangwa se ubuvuzi gakondo bakusigiye bukora gute? Ubuvuzi gakondo bansigiye, tuvura ibintu bitandukanye. Sinzi nimba wenda mwaje mukabona icyapa, tuvura ubuvuzi indwara zitandukanye. Hari inyatsi, hari amarozi, hari imiti y'abantu ushaka gukunda umuntu runaka, niba uri mu Rwanda cyangwa utari mu Rwanda. Hari uburyo wenda nk'umuntu waba yarakwangije, ushobora kuba uri hano, wowe ugira ngo uri hano kandi uri ahandi, umuntu yarakwangije kujyanye ahandi, ukabona ugenda mu muhanda ukagira ngo uri muzima kandi hari ahandi hantu uri. Byose turabikora bitewe n'imbaraga dufite. Hano urabona ibikoresho byinshi bitandukanye, ibi nibyo dukoresha. Ushobora kuba ufite umuntu nawe ushaka gukunda, wenda byaranze, nawe uzaze ngo umuti, uzaze ngo umuti ni karibu. Ubwo ikindi nabwira abadukurikiye, ufasha baza tukazigurana tukabubaha. Nimero zanjye mwazibonye ku cyapa. Sinzi wenda bibaye ngombwa ko Tugushimire n'aka kanya duhaye tukaganira. Namwe murakoze, ntabwo twanga abashyitsi. Inshuti za Afrimax TV, nk'uko mwakomeje kubikurikira, twari twasuye muganga Omusika, nk'uko yabivuze ngo bisobanura uwarazwe, ni mu kirimi cy'Urugande. Twaganiye byinshi bitandukanye ku buvuzi, kuri byinshi twagiye tumwumvaho mbere yagiye abisobanura mu buryo butandukanye, ndetse n'uburyo akora ubuvuzi bwe. Yavuze ko ari imbaraga yahawe n'abakurambere, ni umurage yahawe, yasigiwe n'abiwe. Yagiye rero abisobanura mu buryo butandukanye. Iki kiganiro ko tugisoreza aha ngaha, tubashimira mwese mubana natwe kandi mugakurikira ibiganiro tugenda tubategurira ahantu hatandukanye tugenda tugera. Nkomeza kubabwira kandi gukora subscribe kuri Afrimax TV kugira ngo dukomezanye muri kano kazi kenshi kandi gakomeye. Mwari kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur.